Nitwa Nyampinga Letitia, ndi program coordinator no muri logistic muri Africa Soft Power. Yego. So inama ni inshuro ya gatatu ibaye mu Rwanda. Ni inama ihuza abantu bo muri gouvernement, igahuza entrepreneurs, igahuza abantu bari muri infrastructure, bari muri tourism, bari muri creative industries n'abandi bose. So ubundi turahura tukadiscussinga ibibazo abanyafrika duhura nabyo n'ukuntu twabigenza kugira ngo tuzajye abantu bo hanze batwumve, twese twumvikane badushire mu discussions bagira hanze zo kuvuga ibibazo by'abanyafrika dufite kugira ngo dushake solutions zazo. So muri izo ngizo rero dufite abantu bavuye hanze, bavuye muri Etats-Unis, bavuye mu bihugu hose, byose tugahura hamwe tukavuga twese tukabyirana aho dufite ikibazo muri continent ukuntu twabikemura. So niyo mpamvu dufite abantu bo muri finance, dufitemo aba minister, dufitemo aba entrepreneur bakuru, dufitemo aba creative bavuye hanze muri Amerika. So basically no gushira twese hamwe kugira ngo dushake ama solution ukuntu abanyarwanda n'isi yose n'abanyafrika ukuntu twafatanya tukagabanya ibibazo twaba dufite muri continent. Ni inama ishira hamwe abanyafrika twese twishira hamwe kugira ngo tu leveraging Africa's power, Africans ibyiza dufite, sibyo.